Who is the next? Hello everyone. Iyi ni One Hero TV kuko musanzwe mubona dukora ibintu byinshi. Mu byo twongeyemo harimo n'ibiganiro. DJ Miller. Kurugero ngiki kiganiro cyitwa Think Again. Iki kiganiro rero kuba cyitwa Ongera utekereze. Nawe ongera utekereze bya bintu byahise. Ntago ari ku muziki gusa ndetse no ku buzima busanzwe naho tuzajya tuhagera. Aha rero muri Think Again tugarutse ku cyo bita Who is the next? The next ni inde ukurikira. Turabihuza rero n'aya mafoto muri kugenda mubona. Aya mafoto muri kugenda mubona n'ay'ibyamamare, ariko ubu ngubu bikaba bitakiri muri ubu buzima turimo. Impamvu ubwo turagenda nabwo tubihuza n'ibindi wenda by'ibi mugenda mwumva, kuko kera mwarumvaga ati ni urugero nk'iyo umuntu ngo ari muri Eliminate w'umuhanzi usanzwe uzwi ukora cyane cyane ku Banyamerika, usanzwe ukora ibikorwa byumvi biri ku rwego rwo hejuru, yajya muri Eliminate yakora nk'indirimbo ivuga ku Mana, ugasanga mbega ni nka sinyara kweretse ko uwo muntu igihe runaka cyari kizaza ashobora kuba atagihari, kuko wenda ku mabwiriza yabo bakoreraho ibyo wenda ntago birimo. Rero tugaruke ku basitari bacu bo mu Rwanda, uyu kutamuzi yitwa DJ Mira. DJ Mira akaba yarakoranye indirimbo na Social Mura, iri joro ntabyo gutahira, ari kumwe na Butera Knowless ndetse n'abandi. Uyu akaba ari we muhanzi byibura twavuheraho, kuko uyu muhanzi yapfuye 2020 akivaho 2020 nibwo n'uwo witwa Kizito Mihigo nawe yaje kubura ubuzima. Ibyo mwagiye mubyumva byose. Impamvu rero turi kugenda tubihuza, kuko nimba buri mwaka ntihari kuba umusitari uri gupfa cyangwa se umuntu ukomeye uzwi uri kubura ubuzima. Kizito Mihigo buri mwaka rero hatari kubura umuntu umusitari ugenda, ushobora kwibaza ati noneho ninde ukurikira. Ese nimba n'urugero tusanzwe tuzi ko umuntu uri muri Eliminate, kuko n'ubyibuka urasanga Michael Jackson ni umwe mu bahanga bakoze iby'umuziki mbere y'uko apfa, nawe yakoze indirimbo yivuga ku by'Imana ashaka kugarukira Imana, kuko Eliminate burya hari amahame igenderaho usanga atari mu murongo umwe n'ibyo twiga nk'iyobokamana. Ubwo rero ugasanga nk'ubu ngubu nabo ubuzima bigenze nabi, abandi ni benshi, ni abasitari benshi cyane nka Tupac ugiye umukurikirana amateka yabo, musanga ko ari iyo mbega ni nka sinyari. Nimba ni urugero turi buze kugaruka tuvuge kuri Kizito, wenda Kizito we yari asanzwe akora ubundi indirimbo zo guhimbaza Imana, ubwo urukumva ko weho wenda ntitubitindeho cyane. Ariko nitugaruka nko ku bandi basitari, abandi basitari ni urugero nka Jay Polly mbere y'uko apfa, ubwo urukumva we yapfuye 2021. Jay Polly 2021, ubwo urukumva habanje DJ Mirambo 2020, hakurikiraho Jay Polly nako Kizito nabwo 2021. Jay Polly abagiyeho, Jay Polly nka sinyare nk'isanzwe wenda tumenyereye ku basitari b'Abanyamerika baba nko muri Eliminate, nuko iyo bakoze nk'indirimbo y'Imana ibivuga ku Mana ugira gute usanga nk'ubuzima bwabo hatari bushira imyaka umwe cyangwa ibiri bapfuye. Urabizi ko Jay Polly yapfuye afritanye indirimbo niyo bita Confirm People Ministries, iyi ndirimbo y'Imana iyo musanzwe muyizi. Kuki wenda nimba umustar usigaye usanga bari usanzwe gukora indirimbo za sekira yakoze indirimbo? Impamvu mbivuzeho ni uko ntago ari we wenyine mu bastari, n'abandi baracyahari turagenda tubareba bakora ibikorwa. Ugasanga nimba akoze ikintu
kigaragaje nka sinyare yuko umuntu igihe runaka ataba hari ugasanga akoraga indirimbo wenda agashyiramo nk'imirongo y'Imana cyangwa se gute ese kuki ibi bintu babihuza bakabihuza nibyo bya Eliminate kuzagenda umva ibiganiro babivugaho kuko byo ni ibintu bisanzwe bizwi ntabwo ari ukuvuga ko aba bastari b'u Rwanda nabo ari byo babirimo kuko ntabwo umuntu ababizi nta makuru yimbitse ibyo bintu ubu bifiteho ariko nimba umustari usanzwe ukora sekira asigaye akora indirimbo y'Imana hacamo igihe runaka kumva uwo muntu ntagahari ibyo nawe ushobora kubitekereza kuko impamvu turi bitekerezeho ntagari we wenyine witabye Imana hari hashize igihe nk'umwaka umwe cyangwa se igihe gito akoze indirimbo yo guhimbaza Imana tukiva kuri Jay Polly wakoze yo guhimbaza Imana turagaruka kuri uwo bita Ivan Bravan nawe murabizi weho yapfuye nawe ubwo yitabye Imana 2022 murabizi ko nawe afite indirimbo yitwa ni Yesu Ivan Bravan Yesu niyo guhimbaza Imana nawe yarayisohoye hashize igihe gitoya nibwo inkuru mbi y'incamugongo yamenyekanye ko nawe avuye mu buzima si nawe gusa wenda ntaga amafoto ya bose twayashyiramo ari kuribuka ko yapfiriye umunsi umwe n'uwo bita yanga uyu usobanura filime kandi nawe yari yagiyemo tugaruke kuwo bita Junior Multisystem ni umuproducer wari usanzwe gukora indirimbo zizwi naha Junior Multisystem n'abastari basanzwe bazwi naha mu Rwanda nka Bruce Melody n'abandi ariko nawe nujya kumva nk'indirimbo nawe nta yari umuproducer kandi n'umuhanzi nawe mbere yuko uyu mwaka ubwo niwe wapfuye 2023 mbere yuko yitaba Imana murabizi ko hari indirimbo yari afite yo kuhimbaza Imana Pastor Theogene gusa ubwo navuga ko ari nka sinyari kugenda igaragaza ngiye nkurikije uko nawe uri kubibona ndi kubibona cyangwa se nawe uri kubibona iyi ni sinyari ku bahanzi bakora umuziki ya sekira iri kugenda igaragara ko aba bantu runaka hari ikintu gishobora kugaruka reka twigarukire kuri no musitari nawe ni Bruce Melody ganira tanga cyangwa se nibikorwa bye abizi ko nawe afite indirimbo yakoze nawe ntago ari igihe kinini turi muri who is next ninde ukurikira biragenda bite ese dukurikije uko tugenda natwe nukugereranya itahe iwacu producer element abizi ko Bruce Melody yakoze indirimbo yo guhimbaza Imana ndetse anavuga ko nagiye no gushyira hanze album yo kuramya ubwo y'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana ibyo rero bihuriye he nuko nawe rero ibyo bintu nimba nawe avuye muri bimwe agiye mu bindi ntago ari ukuvuga ngo niwe cyane ninde ariko ibi bintu uwo ari we wese aze kugenda abitekerezaho usanzwe ukurikira abantu Hello TV wongera ubitekerezeho nugaruka ku musitari witwa Mr. Kagame Mr. Kagame nawe murabizi ko nawe afite indirimbo yo kuramya no guhimbaza Imana yari asanzwe akora sekira icyo nk'ikimenyetso kiri kugenda kigaragaza ko umusitari runaka hari ikintu runaka ari kugenda agaragaza muri we nugaruka kuri Meddy nawe yari asanzwe akora imiziki ya sekira bisanzwe indirimbo z'isi ariko nawe urabizi ko hari iyo bita Meddy ngira blessed yakomeje kugenda avugaho ndetse n'iyibanje
n'iy'Imana yakoze ndetse n'izindi. Ibyo rero biri kugenda bigaragaza ko umuntu runaka ashobora kuba ari ikintu runaka ari kugenda ashaka kugaragaza cy'uko wenda ashobora kuba adahari. Aha ni muri Think Again, nawe waza kutubwira uko byumva. Iyi ni One Hero TV, turabakunda. Who is the next?